What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Uganda and here is International Cinema Service and my program of Punisher. No, ni said that in a no, ni. Meze gute twari tugukumbuye cyane ariko wagira ngo meze nk'imbabura yaka ikazima kongera ikaka ikazima n'ubundi twari twarakubuze muri iyi showbiz ariko ibyo ngibyo tubyihorere dore no uri no gukubita amamiliyoni views ndamutse nguhaye Wayzi ikihe kintu wamuha kugira ngo atagusiga muhe igihenze kurusha ibindi amafaranga atagura ehe ubanjuje nabi cyane ngaho reba urukundo rw'iyi minsi asigaye ari amafaranga imodokari inzu nziza ndetse no kuba umeze neza ibyo bintu wijyanishije sha ntabwo byakunda ijana ku ijana none se Wayzi we niyumvishije umuntu bita Dani nanone arimo aribaraguza utuntu twinshi ngo azaguha ikintu amafaranga atagura ubundi ibyo bintu wowe urabivuga reka reka ntabwo byashoboka ariko wiyibagije ibintu bagukoreye mu minsi yashize na ya mapuranka mwagiye muduhereza wowe na Juno sha ibintu by'inkundo bivemo dore wari wimereye neza iby'abahungu ntabwo ubizi wowe uzabibona none Dani nanone dore umaze igihe kinini utakiba muri industry yacu waragiye ubundi tubwire wabaguri hehe uri kumwe n'abandi abamarayika batuje abamarayika se bahe hari ahantu uba wicaye inyamirambo ku gasima ahuriye hehe no mu ijuru sha sha urimo uratubeshya cyangwa wasanga ari ingagi nkuru mu murwa uhita kumufata ku mavuta ari ukomeza koshya none se Dani ni ikihe kintu wabaza Wayzi ese uzansiga nzira ntabwo uzansiga nzira ok ubajije akabazo keza ariko reka tubaze nyir'ubwite ari we Wayzi atubwire none Wayzi we kumva ibi byose Dani nanone akubwiye ngaho musubize njyewe namaze guhitamo wowe nizere yuko ibintu uvuze mbanje kubitekerezaho neza atari bya bindi byawe uzajya ujya kwa Yago cyangwa kwa Irene uhamagarishwa abakunzi ariko ngaho ugira ikindi kintu ubwira Dani nanone ariko shaho abakobwa muranyica ijana ku ijana urumva yakwibwira ukuntu ateye nose Dani nanone ngaho ugira ikintu ubwira Wayzi twumve mbwira kabisa nagahiye se tuzagasangira cyakoze ufite ururimi ruryohera cyane cyane ku magambo urimo urabwira abana abanyarwanda baravuga ngo jya abana isi itarakurya ubanze bakubone none Wayzi ni ikihe kindi kintu wabaza Dani nanone ngaho genda uzajya indera nusanga ariwe wenyine uriyo uzagaruke ubundi ntawe turakumenyereye ibyawe kumeza hola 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 mafuta mwakoze kureba ino video video challenge y'indirimbo nza cyane bita nasara Dani nanone ari kumwe na Wayzi so guys rero ujye kuri platform ya Dani nanone usure muri bino ndirimbo uyitwikire ikomeze izamura amamiliyoni yuze wayita nasara so guys rero uyitugwe kuri Kabera series ikintu cya mbere like comment share kuri byose bakeneye kandi guys kiyite bagirwa remember subscribe ngo kandi sapu turemere buri kantu kose kagezweho challenge za mbere next za mbere kuri Kabera series ni kumwe cyawe cyawe